Ni igitekerezo cyiza kuba wahisemo kudukurikira nje muri ubu buryo budasanzwe kubera ko ni inkuru nkuzaniye, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru ibabaje, inkuru y'urupfu rw'abana bato b'urubyiruko baguye mu impanuka idasanzwe. Uti biteye bite? Uti byagenze bite? Ni gute abana beza gutya baguye mu mpanuka? Ni impanuka bwoko ki? Reka nkubwire ko mu karere ka Musanze ariho habereye impanuka yahitanye abantu bagera kuri batatu b'urubyiruko. Mu karere ni mu rukerera rwo kuri uyu wa 24 Gashyantare nyine 2025 ku munsi w'ejo i Musanze mu murenge wa Muhoza, mu muhanda umanuka ujya ahitwa Nyakinama, niho imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Corolla yakoze impanuka igonga igiti cyo mu bwoko bwa Cyprès cyangwa Pinus, bya biti biba bikomeye, irapindama cyane ku buryo abantu babiri bahise bayigwamo ako kanya. Amakuru rero atugera aho avuga ko babiri bahise bagwa muri iyo mpanuka bitaba Imana ako kanya, abandi babiri barakomereka cyane ku buryo bakiri mu bitaro, maze umwe ari nawe w'umukobwa mwakomeje kubona ahantu hatandukanye yitaba Imana mu masaha make yakurikiyeho nyine, kuko nawe yari yakomeretse cyane. Iyi mpanuka rero ikomeye yanababaje abantu benshi mu gihugu, abantu bacitse ururondogoro bababaye cyane kubera ko abaguye muri iyi mpanuka bari bakiri bato cyane, ari abantu ubona bafite vision, ari urubyiruko. Aba rero impanuka yabo yabaye ahagana isaa 8 z'urukerera, ubwo ni saa 8 z'ijoro. Akaba rero abayipfiriyemo igiteye agahinda cyane kinakomeye, hari harimo abavandimwe babiri bavukana. Mwumve namwe umuryango watakaje abasore babiri b'inkorokoro, bari bageze igihe cyo kubasha kwikorera, cyo kubasha kugira ibyo bikorera, cyo kugira icyo bamarira umuryango. Abasore babiri bavukana bakaba ari bo baguye muri iyi mpanuka, barimo uwitwa Twizere Peter ndetse n'umuvandimwe we ari we murumuna we witwa Munyampundu Emmanuel, wari ufite akabari kitwa ku Cyotero. Aka kabari rero ko ku Cyotero niho uyu muhungu nyine yari afite nka business. Gusa ikibabaje cyane noneho giteye agahinda, uvanyeho no kuba aba bahungu babiri bavukanaga, umuto muri bo nari maze kugarukaho witwa Emmanuel ufite n'ako kabari yari fiancé wa mukobwa nakubwiye witabye Imana. Biri kugora kubyumva, ariko muri impanuka abantu batatu baguyemo, babiri bari abavandimwe bavukana b'abasore. Umuvandimwe muto yaguye muri impanuka ari kumwe na fiancé we, nawe wahise witaba Imana. Nta gahinda gakomeye, ubanza ari bya bindi bavuga ngo abakundanye barajyana, ariko ni ibintu byababaje abantu benshi. Uyu rero Emmanuel nk'uko namaze kubikubwira yari fiancé w'umukobwa witwa Brian wigaga muri Ines Ruhengeri. Mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, by'umwihariko ku masitati ya za WhatsApp, abantu batandukanye bari baziranye na Brian bamupostinga bamwifuriza kuruhukira mu mahoro, ko roho ye yagira iruhuko ridashira. Uyu rero Brian niwe wigaga muri Ines Ruhengeri nyine, wari uri kumwe na fiancé we ndetse na mukuru wa fiancé we baguye muri impanuka. Bagenzi babo babiri bari bari kumwe bo bakomeretse cyane, baracyari kwitabwaho mu mudugudu wa Kabaya, akagari ka Ruhengeri nyine mu murenge wa Muhoza, mu karere ka Musanze, kuri wa muhanda nyine ujya Nyakinama. Nk'uko nabigarutseho niho iyi mpanuka yabereye. Amakuru rero atugeraho ku kijyanye n'icyateye impanuka ntabwo abantu babivugaho rumwe, kuko bamwe bahwihwisa ko iyi modoka ngo ishobora kuba yacitse feri, abandi bakavuga ko umuvuduko mwinshi ari wo watumye iyi mpanuka iba. Ikinyamakuru Igihe rero dukesha iyi nkuru cyanditse kiti impanuka y'imodoka yabereye mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze mu gitondo cyo kuri wa 24 Gashyantare 2025, yahitanye abantu batatu, abandi babiri barakomereka. Mu ncamake bavuze ngo iyi mpanuka y'imodoka y'ivatiri yari irimo abantu batanu, yabereye mu muhanda wa kaburimbo uva i Musanze werekeza Nyakinama, nk'uko nari maze kubigarukaho. Abagabo babiri cyangwa se abasore babiri bari bari muri iyi modoka bahise bitaba Imana, naho umukobwa bari kumwe apfa ageze mu bitaro bya Ruhengeri. Ubwo ni Brian wa wundi nari maze kugarukaho.
Abandi rero bagabo barimo umwe wohereje ahitwa barimo umwe woherejwe nyine mu bitaro bya kaminuza bya CHUK, rero bo baracyari gukurikiranwa n'abaganga. Umuvugizi wa polisi rero witwa SP Mwiseneza Jean Bosco, ni umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru, yemeje aya makuru avuga ko imirambo y'abagabo babiri yahise ijyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Ruhengeri ikorerwa isuzuma. Yagize ati imirambo y'aba banyakwigendera yoherejwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Ruhengeri gukorerwa isuzuma. Abakomeretse boherejwe kuvurirwa mu bitaro bya Ruhengeri, hakaba hatangiye iperereza ku cyateye impanuka. Ubutumwa rero uyu muyobozi yatanze, yagize ati ubutumwa duha abatwara ibinyabiziga ni ukwirinda umuvuduko urengeje uwagenwe, kwirinda uburangare igihe cyose batwaye ibinyabiziga, no kwirinda gutwara banyoye ibisindisha. Ibi ni ibintu bikwiye kugora cyane abantu, cyane cyane abagifite amaraso ashyushye b'urubyiruko ndetse n'abakuze nabo bibaho. Gutwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha ni ikintu polisi y'igihugu ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ryakomeje kwitaho cyane, ribuza abantu gukoresha umuhanda. Hirya no hino rero hashize iminsi humvikana mu gihugu impanuka zihitana ubuzima bw'abantu. Polisi y'igihugu ikaba isaba abakoresha umuhanda kurushaho kubahiriza amategeko y'umuhanda, birinda impanuka. Ubwo mu babwirwa barimo n'abanyamaguru, kuko nyine hari igihe babigiramo uruhare. Ibyo ndabivuga nkomeje kandi nshyigikira n'ubutumwa umuyobozi wa polisi cyangwa se umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru yavuze, kuko nk'ubu muri ibi bihe by'intangiriro z'umwaka wa 2025 mu byumweru bitagera kuri 2 ababarirwa muri 30 bamaze kwitaba Imana. Mu minsi ishize mwumvishe impanuka idasanzwe yabereye mu karere ka Rubavu, yari irimo abamama benshi basenga 5 bakahita bayigwamo ako kanya, impanuka ya kwasiteri. Ubu imiryango ituranye rwose isa nkaho ituye mu mudugudu mwariya mu karere ka Rubavu yaburiye abayo muri iyo mpanuka ikomeye ya kwasiteri yaguyemo abantu 5. Rero tukivuga ku by'impanuka, reka nkubwire ko cyangwa se kubitaba Imana, nyamara nkubwire ko uwitwa wahoze ari rutahizamu wa ekipe ya AS Kigali wanabafashe gutwara igikombe, umunyanigeriya wakiniraga Vipers Sporting Club yo muri Uganda, Lawal Abubakar, abakunzi ba siporo babimenye ko yitabye Imana nawe azize impanuka ya moto yabereye mu mujyi wa Entebbe muri Uganda. Iyi nkuru y'akababaro yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere. Amakuru avuga kuri impanuka akaba yatangajwe n'ibinyamakuru bikomeye byo muri Uganda, byemeje ko witwa Lawal yakoze impanuka ubwo yari ari kuri moto mu mujyi wa Entebbe. Ibinyamakuru birimo KFM cyangwa se na NTV byo muri Uganda biri mu byatangaje inkuru ubw'impanuka yari ikiba yahitanye Lawal yari ikimara kuba. Uyu mugabo rero w'imyaka 29 yageze muri Vipers muri 2022 avuye muri AS Kigali, yari yarahesheje igikombe cy'amahoro. Uyu rero yari yarafashije Vipers Sporting Club kwegukana igikombe cya shampiyona muri season ya 2022-2023 nyuma yo kurusha KCCA FC ibitego. Birumvikana ko rero nk'umukinnyi ukomeye wafashije AS Kigali kwegukana igikombe cy'amahoro, akanayifasha mu mikino bagiyemo hanze y'u Rwanda, nawe ni akababaro gakomeye. Rero abatandukanye bakomerekeye muri impanuka, reka tubifurize gukira, ndetse n'abaguye muri impanuka tubifurize kugira iruhuko ridashira. Imana ikomeze kwakira roho zabo mu bayo, tunifuriza gukomera imiryango y'ababuriye abayo muri impanuka. Tunasaba mwe mwese mukoresha umuhanda kurushaho kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse n'ibyo inzego z'ubuyobozi zidahwema kudushishikariza. Ni akababaro rero gakomeye. Nabwira abantu bose bafite aho bahuriye n'abaguye muri impanuka gukomera ndetse no kwizera ko Imana iri bubakire mu bayo, Imana iri bwakire roho z'aba baziranenge mu bwami bwayo. Reka mbashimire rero, mbifurize gukomera, mbashishikarize no gukomeza kugira ibihe byiza, babwira nti mukore subscribe abatarayikora kugira ngo amakuru nkora cyangwa se meza ntahwema kubagezaho hajya bageraho ku gihe. Reka mbashimire, mbabwire nti Imana ibarinde naho ubutaha.